Kurota usambana. Kurota usambana ushobora kuba wabirotaga ukumva ni ibintu bisanzwe, ni ibintu biri aho ngaho, ndetse ukaba wabirota ukavuga uti wenda ni ibintu nyine, just kuba byabaye nyine byabaye, ni uko nguko. No kurota usambana si ikintu cyiza habe na gato, ndetse ni ikimenyetso kikuburira ibigiye kuzakubaho ndetse utarasobanukirwa. Yego, ngiye mwumva ni Mr Alex. Ubaye utankurikirana waba ucikanwa n'ubusore bwiza tugenda tubagezaho umunsi ku wundi. Kanda kuri ako gasaba kari munsi y'agafoto, uraba nkurikiranye umunsi ku wundi, ndetse ubusobanuro bw'inzozi zanyu nambagezaho uzajya uba mu mbere bagomba kubusobanukirwa. Reka dutangire. Kurota usambana bisobanuye umwuka w'irari ry'ubusambanyi. Bishatse kuvuga yuko mu minsi iri imbere Satani arifuza yuko wagwa mu cyaha cy'ubusambanyi, cyangwa se ari kurwana no kugira ngo ugwe mu cyaha cy'ubusambanyi. Hari abantu bumva yuko icyaha cy'ubusambanyi ari ikintu cyoroshye ku buzima bwabo, bakabikora just bakumva nyine ni ibintu biri aho, kuko abimazemo igihe abikora. Imana ibikuburiye kugira ngo usenge wirukana umwuka w'ubusambanyi uri kukugendaho, kuko anytime ushobora guhita ugwa mu cyaha cy'ubusambanyi utagiteganyaga, ndetse utanabitekerezaga yuko bishobora kubaho. Bitangirana n'umwuka w'irari. Buri munsi ukumva ufite irari ry'ubusambanyi, urashaka gusambana, ukumva ufite irari just ryo kuba wasambana n'umuntu, ukumva just biri kurimo nyine. Ariko nurota izi nzozi, ujye umenya yuko uba uri ubwirwa yuko nudasenga uzasambana kandi uzakuramo ikintu kibi. Imana ibikuburiye kugira ngo usenge wirukane umwuka w'ubusambanyi ku buzima bwawe. Njye mwumvaga ni Mr Alex. See you around kundi busobanuro nzabagezaho undi munsi ukurikiraho. Ciao ciao.